Amasengesho asoza umunsi. Mana, ngwino umfashe, Nyagasani wibanguke untabare. Niba Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, we n'ubu n'iteka ryose. Amina. Umuntu watangira yisuzuma akareba atatunganiye Imana, maze agasaba imbabazi. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose, imbere yanyu bavandimwe, ko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze, n'ubyo nirengagije gutunganya, kuko naracumuye rwose. Nicyo gituma ninginga Mariya Mutagatifu umubikira iteka, n'abamarayika bose, n'abatagatifu bose, namwe bavandimwe, ngo munsabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire, dukize ibyaha byacu, maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Amina. Umbumbe amaso Nyagasani, nongere mbone ibyiza byawe. Muri uyu mwanya amanywa yimukira ijoro, urumuri rwawe niruboneshe mu ijoro, umucyo w'akataraboneka. Dore umutuzo impande zose, ureyura igihunga cy'ukwemera, kuko numva rwose muri njyewe ijambo ryawe ryirangira. Kugeza ejo mu museke wa kare, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Ingabire yawe irampagije, niyo yonyine nishingikirije. Zaburi ya 4. Uhoraho, dusakazemo umucyo ugukomokaho. Igihe ntabaje jya unsubiza, Mana undenganura. Magorwa ni wowe unkura ahaga. Gira ibambe wumve isengesho ryanjye. Mwa bantu mwe, muzahereza he kunangira imitima, mukunda ibitagira shinge kandi mukararurwa n'ibinyoma? Mumenye ko Uhoraho yatonesheje umuyoboke we, iyo ntakiye Uhoraho aranyumva. Nimuhinde umushyitsi mureke gucumura, aho muryamye nimwibaze maze muceceke. Mujye mutura ibitambo ku buryo bukwiye, kandi mwiringire Uhoraho. Hari benshi bajya bavuga ngo ninde uzaduha guhirwa? Uhoraho, dusakazeho umucyo ugukomokaho. Wanshyize mu mutima ibyishimo biruta iby'igihe bikize ku ngano no kuri divayi. Kubera ko wankungahaje nkabo, ndaryama ngasinzira, kuko wowe wenyine Uhoraho ungumisha mu mudendezo. Niba Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibaye n'ubu n'iteka ryose. Amina. Uhoraho, sakazeho umucyo ugukomokaho. Zaburi 133. Nimukeshe amajoro musingiza Uhoraho. Cyo nimusingize Uhoraho mwese abagaragu b'Uhoraho, bahora mu ngoro y'Uhoraho, mu bikari by'inzu y'Imana yacu. Nimukeshe amajoro mwerekeje amaboko ku ngoro ntagatifu, maze musingize Uhoraho. Uhoraho naguhera umugisha kuri Siyoni, we waremye ijuru n'isi. We Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibaye n'ubu n'iteka ryose. Amina. Mukeshe amajoro musingiza Uhoraho. Isomo ryo mu gitabo cy'Ivugururamategeko. Isirayeli, itega amatwi, Uhoraho Imana yacu niwe Nyagasani wenyine. Urakunda Uhoraho Imana yawe n'umutima wawe wose, n'amagara yawe yose, n'imbaraga zawe zose. Amategeko nguhaye uyu munsi araguhore ku mutima. Uzayatoze abana bawe, uzayababwira igihe wicaye iwawe n'igihe ugenda mu nzira, igihe uryamye n'igihe ubyutse. Iryo ni ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Nyagasani, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Uri Imana idahemuka, ukomeze isezerano ryawe. Nyagasani, ngize roho yanjye mu biganza byawe. Ubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani, ngize roho yanjye mu biganza byawe. Igisingizo cya Simewoni. Udukize Nyagasani igihe turi maso, turinde igihe dusinziriye, tube maso hamwe na Kristu kandi turuhukire mu mahoro. Nyagasani, noneho sezera umugaragu wawe mu mahoro nk'uko wabivuze, kuko amaso yanjye yabonye agakiza kawe wageneye imiryango yose. Wowe rumuri ruboneshereza abanyamahanga, akaba n'ikuzo ry'umuryango wa Isirayeli. Ubahe Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, we n'ubu n'iteka ryose. Amina. Udukize Nyagasani igihe turi maso, uturinde igihe dusinziriye, tube amaso hamwe na Kristo kandi turuhukire mu mahoro. Dusabe. Mana ihoraho, wumvishe isengesho rya Kristo wawe umukiza urupfu, ntutume imitima yacu ihangara ihungabana, uturengere mu ijoro ryacu, udusenderezemo ibyishimo byawe, maze dutegereze umutuzo no mu mahoro ku rumuri rw'izuka ryawe ruturasiraho. Tubisabye ku bwa Yezu Kristo Umwami wacu. Amen. Nyagasani naduhe umugisha, aduhe ijoro rituje, adukomeze mu mahoro. Amen. Inyikirizo iherekeza amasengesho y'umunsi yihariye y'umubyeyi Bikira Mariya. Mariya nyina wa Yezu wabaye n'umubyeyi wacu, utubere abana bawe bose bagukunde bagukorere. Ntiyigeze gusa natwe abantu bavukanye icyaha, agisamwe yari mwiza rwose, nta cyaha yigeze avukana. Imana Data yamutoye ngo abe umubyeyi w'umwana wayo. Yatsinze umwanzi wacu Shitani, ntiyigeze gutwarwa nayo. Mariya nyina wa Yezu, wowe n'umubyeyi wacu, utubere abana, utabare abana bawe, bagukunde bagukorere. Ushobora byose aturinde muri iri joro rero, niwe twishyize mu biganza. Amina.